Numubye witwa Mukayisenga Nsira utuye mu murenge wa Nyarugunga ho mu kagari ka Kamashashi mu mudugudu w'Indatwa aho kuri wa kane yaje gutungurwa n'inzego z'umutekano ndetse ziri kumwe n'iz'umurenge wa Nyarugunga bakaza kumusora mu nzu nk'uko asobanura uko byagenze kugira gashobore kuba yasorwa muri iyi nzu yararimo. Ikibazo mpuye nacyo ntangiriye uko byatangiye mbere nagize akabazo baramfunga nabwo ngambaniwe ngeze muri gereza ahantu nari ntuye iwanjye muri mu Ndatwa nanone umurenge urazo urahasenya maje guhasenya basohora abana bamaje kubasohora ubwo nyine njyewe babimbwiye ndi muri gereza nta kundi nari bubigenze abana nabwo babashyira hanze babasohoye mu nzu kubera yari iyanjye ariko muramukazi wanjye twaraburanaga igihe urubanza rutararangira ategi basezerana n'umurenge baraza inzu barayisenya bamaje kuyisenya abana babonye ko bari hanze umurenge nyine kuko ni nawe wari wabikoze uraza ukodeshereza abana hano njyewe nafunguwe rero nsanga abana hano ubwo rero njyewe byageze nyuma umurenge urampamagara ngo mbese ngo ko waje ngo ko ufite imbaraga ngo washatse aho uba kuko twafashije abana ngo barabuze aho baba ngo washatse aho uba narababwiye nti njyewe nta bushobozi nagira inzu yanjye mwarayishenye ubwo ahubwo ni mwebwe ndi mu maboko yanyu nta handi mfite najya barongera barampamagara ngo ese ngo washatse inzu y'30,000 ngo noneho tukayigukodeshereza ngo kava mu nzu ngo iyo yarusiza nako bayishyize kuri menshi inzu njyewe narayishatse ndagenda ndababwira barangije barambwira ngo wapi ngo ntabwo bishoboka ngo priyave yararangiye ngo kwari ukubacumbikira ngo nimushakaho kuba kuri we njyewe ntabwo nabishobora nta n'ubushobozi mfite kuko inzu yanjye barayishenye niyo nari mfite kandi nari ntuye nk'abandi ubwo rero byarangiye mu gitondo nari nagiye no gushaka amazi barampamagara mpageze bati tuje kugusohorera ibintu utanga inzu y'abandi ushakaho kuba akomeza agaragaza ibyangiritse ubwo izi nzego z'umutekano ziri kumwe n'iz'umurenge bamusoraga muri iyi nzu ndetse akagaragaza ko hakagombye kubagira igikorwa kugira ngo ibi byangijwe n'aba bamusoraga bishobore kuba byakishyurwa nako ibintu barasohora dore nuko bigenze imvura ihisi nagwa yose yabinyagiye nta n'ikintu na kimwe cyasigaye haba nsaba rero kurenganurwa kuko nahuye n'akaga gakomeye narahohotewe haba nsaba ngo ndenganurwe hangiritse mama matera imyenda turyama imyenda twambara ibintu byose ebe nta na kimwe reba byose byanyagiwe nta kintu na kimwe kitanyagiwe kuko nta hantu nari kubishyira ahantu ndarara ntaho mfite naho ibintu biteretse nabwo sinzi uko baratuma naharambika n'umusaya uretse no kubona aho kurara nta hantu mfite ho kurara kuri iki kibazo mu munyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Nyarugunga Uwamahoro Geneviève tuvugana nayo ku murongo wa telefoni yadusubije mu magambo yagira ati kuvuga ngo iriya nzu ifite nyirayo yahawe nyirayo yamuhaye priyeve yanga kuyivamo nk'umurenge tumuha priyeve yanga kuvamo turanamutumiza turamuganiriza ngo asubize umuturage inzu ye arabyanga ubwo rero uyu munsi kuyimukuramo kwari ukugira ngo n'umuturage nyir'inzu abone uburenganzira ku nzu ye oya ni ukuvuga ngo abana be bakodesherejwe nyina atari agifunze aho nyina afunguriwe turamuhamagara tumugaragariza ko tumuhaye abana uyu munsi bose bafite icyo bakora tubabwira ko nawe nk'abandi banyarwanda bafatanya gukomeza gushaka imibereho bagahitamo gukomeza kwishyura iyo nzu cyangwa se bagakodesha ijyanye n'ubushobozi bwabo niko byagombaga gukorwa ko twamuhaye integuzo yo kugira ngo atange inzu y'umuturage bamwe mu baturage bakaba banenze imyitwarire y'izi nzego z'ubuyobozi ndetse n'iz'umutekano ubwo basoraga uyu mubyeyi dore ko bagaragaza yuko ibi bitakagombye kuba byakorwa n'inzego z'ubuyobozi ahubwo bakagombye kuba bamusora mu bwumvikane batangije bimwe mu bikoresho bye Remi Ngabo Nziza BTN TV mu murenge wa Nyarugunga ni bamwe mu baturage batuye mu gasantere koko Karambi mu murenge wa Kigoma mu karere ka Huye bavuga yuko ngo bafite ikibazo kitaboroheye cy'inzara kuko ngo ibiciro by'ibiribwa bikomeje kuzamuka maze ngo aba baturage bagakomeza kugenda basonza aba baturage bavuga yuko ngo ikibazo cy'inzara gikomeje kubugariza muri aka gace dore ko bavuga yuko ngo nta muntu ukirya kabiri ku munsi ngahubwo ngo bategereza kubona amafunguro ya ninjoro imwe na rimwe ngo bayabare bakiryamira
Imvura yanze kugwa ibintu birorwa abantu bose barakana. Inzayera kurorwa n'izo. Turashonje bishimbo birahenze n'ibihumbi 2000. Bijumba gatewe n'ibihumbi 3000. Inyumba ati n'ibihumbi 4000. Ngona abantu bazabaho batwiraye. Inzara arabishe nta wamubona. Ntawo basha kwa yaje abona ahantu yakora nk'ikiraka yakora. Niyo yagikora bakamuhiye note y'igihumbi se. Abaturage bakomeza bavuga yuko ngo kuri ubu abaturage bakitwa ko ngo babayeho neza ari abaturage babarizwa mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe kuko ngo arigiye bajya mu mirimo ya VUP ubundi ngo leta ikabagenera amafaranga ariko ngo abandi baturage bo ngo bakomeje kugenda basonza ndetse ngo n'amahirwe yuko bajya muri za VUP ngo nibabasha kuyabona abari mu cyambere no babayeho neza uri mu cyagatatu nake babaye n'amaguru ya sukambi ndetse ko bufasha abari mu cyambere n'icyakabiri uri mu cyagatatu aracyo bamufasha kuye kubya abari mu cyagatatu bakuye gusuramo bakajyana mu cyakabiri cyangwa cyangwa akazi nta mishinga ihagera izuba rirava noneho wareba ugasanga n'ibyiciro byadukubise hasi uragenda ugasanga abantu bamwe bajonjowe bagiye mu byakabiri babateye inkunga abo mu cyagatatu nta bakene bari hasi bamwe ugasanga inkunga ntizibageraho ugasanga abana babo ntabwo babona ibikoresho abandi babikora komeza bavuga ko ngo mu minsi iri imbere nihatagira igikorwa abaturage ngo bazaza bicwa n'inzara bagatakambira ubuzi bw'akarere kabo yuko ngo bagira icyo bakora maze ngo bakabagoboka mu maguru mashya murewe uko n'umutugenza rwose n'ubesha n'icya ibintu birakaze se nabo nabo wowe murase kuzana ko ari n'umuntu utazana ko ubusa undebye uko mpagaze uko nguko urana ni abankikwiye aba ntafatwa nko muri mayobo kimwe n'abandi bose karuri ibiki ibishyimbo n'ibibiri kandi barazana n'inguro za sipake bakaziyegekera ku bantu bo mu cyiciro cya kabiri n'icya mbere kuko tudafite mituweli bakazitwiba nanjye umpaye yongurwe nkayorora yagenda ikabyara nkitura none nkabona mituweli y'abana ubu ntabayobozi bashakaga igiceri hari ibihekane byitwa nwa icyo gihekane iyo utakizi Ibi byatumye ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV avugana n'umuyobozi w'akarere ka Huye Sebutege Ange maze atubwire ko ngo nta kibazo cy'inzara aba baturage bafite kugira ngo gahunda zo gufasha abatishoboye zo zirahari kandi zisanzwe zikorwa kazi ka buri munsi yego ijyanye n'ibiciro ku masoko byo ni rusange ariko imbaraga zishyizweho no gukorera iki gihembwe cy'ihinga uko abantu bahinga bakazamura umusaruro abaturage tuganira nabo buri wa kabiri n'ejo inteko zari zihari navuga ngo ibyo bibazo by'umwihariko biba bihari n'umuturage utishoboye hari igihe umuntu atakoze kugeza ubu ngubu ntago wabona n'ubundi kigutunga ariko gahunda zo gufasha abatishoboye zo zirahari no kubunganira kugira ngo nabo ibyo bakora bashobore gutera imbere muri iyi minsi mu bice bitandukanye by'u Rwanda hakomeje kugenda humvikana ibiciro by'ibiribwa bikomeje kugenda bizamuka umunsi ku munsi ngo bikomeje gukara ibituma ngo rubanda rugufi ngo batakibasha kubona ibibatunga maze ngo bakicwa n'inzara ni BTN TV nge ndi Mahoro Samson aha ndi mu gasante ariko ku Karambi ndi mu murenge wa Kigoma aha ni mu karere ka Huye ntara ya majyepfo Ni umubyeyi witwa Kutegese Diane utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Ndera mu kagari ka Masoro ukomeje gusaba abagira neza kuba bamufasha nyuma yo kubyara umwana akaza kugira ubumuga bwo kuba adahaguruka ndetse akaba atanavuga akaba atanagenda nkuko asobanura iby'ubumuga bw'uyu mwana we Ikibazo ufite bituma umwana ubana n'ubumuga ariko nabuze ubushobozi niyicara nafata n'ukuryama gusa ninjye umwirerana Mugabwe bwaje afite amezi arindwi afite imyaka ine niyeguka navuga nafata akomeza agaragaza ibibazo uruhura afite ndetse akagaragaza ko n'umugabo wari barashakanye kuri ubu yamutaye akaba ari ahera asaba ko yakagombye ko yafashwa n'abagira neza kugira agashobore kuba yavuza uyu mwana wakire nk'uko bigaragazwa n'impapuro za muganga abaganga bambwira ko bamukurikiranye yakira asabwa ubushobozi nyine nabuze ubushobozi bambwiye ko asabwa amafaranga 5,507 buri ubushobozi inzego z'ibanze zizagufasha iki inzego z'ibanze icyo zafashije banyishyurira inzu mbamo gusa mugabo wanjye navuye kwa muganga asanga yaragiye ahari menya ari ukubera uno mwana kuko natarahava nta kibazo twari dufitanye ariko
twajyaga tuvugana ndi kwa muganga akambwira ko nyine ari aho nyine baza kusezerera kwa muganga inje sanga yaragiye ndasaba ubufasha bwo kumuvuza kugira ngo akire. Uwashaka kugufasha nimero ya telefoni ni iyihe? 0 7 8 2 12 82. Ni mu gihe kuri ubu umubyeyi ariho mu buzima bumushaririye dore ko atunzwe no kwirirwa amesera bamwe mu baturage bo mu murenge wa Ndera ndetse akanabavomera amazi gusa kuri ubu ngubu akaba afite n'imbyaro zigera kuri ebyiri. Umukuru akaba afite imyaka igera kuri ine akaba ari wowe ufite ubu bumuga naho umutoya akaba afite umwaka umwe n'igice. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Ndera.